Aramutse papa. Yego shaka iki? Ah papa koko. Umwana Ibi ni wawe. ibiki? Birakureba. Birakurebara. Yewe yewe guse papa yaba ameze gutyo ubundi abandi bana bo bakamera bate? Abana bawe bamera gute? Bigutwaye iki ariko? Niba ari umushyitsi nzanyije kudusura bigutwaye iki? Ya mama arapfuye ntihateye kabiri usa. Hari amazi kuba apfuye se ntabwo ngo yari uje kumusimbura. Ntabwo muri bunyinjiranemo hano kereka nimureba ahandi mujye. Ona sasa bagutegeka. Aho ni umunyumvira mu rugo rwanjye. Imyumvira mu rugo rwanjye. Kubyara ibyana rero biba biruta se ubu nta giterura nka kidunda. Ndundira si iki? Ndamutse bitanga kidunda. Ibyana byinshi igihe kandi ndabona nzabidihagiye nkabyicisha inkoni ko mwabicucuma. Cya kindi gikurikira cy'ubu kiri he? Wanyegera. Injira twinjire. Byana Hasi sha usigaye warasaze. Mba ndi kurapa, mba ndi mu mirongo. None se wowe urarapa izo miraperi zibaho? Oya sasa ntabwo ubona ko sigaye ubu ngubu umwuka wera wanjyaniye n'akantu. Umwuka wera se ubwo uranamuzira. Siko mbona wagira ngo ni buki byuka se cyangwa uzi ibintu bimbayeho man. Baye ndi mu nzu niryamiye n'igitotsi cyinshi. Urumva salamu. Ngiye kumva urumva numva ibintu birimo biranigana mu nzu. Urumva hahera bavuga ati ubwo ibintu bitangiye kunigana ahangaha ni yego urasanga viye yizana ikintu cy'icyana ko wikunkuta zirega banza nziguye neza. Urumva viye gusa minateye agahinda. Reba ejo bundi mama arapfuye nta n'icyumweru kirashira. None urebye ihabara yazanye yo rizadukuramo umutima sinzi ko tuzajya tunabirya. Ese ubwo nta nubwo mwagira isoni byo kubivuga ndaha. Isoni umvaga bari kurwana. Urabona uteye isoni cyangwa umva ukuntu ngiye nabyumvise. Umvaga bari kurwana cyangwa byaba bimeze bite? Nyine ngiye nari ndyamye. Urabona hari mu gurukerera. Rukerera? Mwumva ibintu ngo vuga ati se none uko ibi byo nibi. No mwumva ibintu birimo birani ariko nkumva harimo ijwi. Vuga ati se mama katakibanga akaba nta sister dufite. Muri ibyo bintu biri kuniha nibiki. Ngiye kumva vuga ati ako gasani ndabyuka. Ugira ngo papa ararwaye? Ngira ngo papa wenda yarembye nirukanka ngiye kugira ngo ndebe ko nahindukiza papa. Wenda ndebe ko yarembye muko wagira asanga arimo arahindukiza mu. Siko nibwo byasekeje binambana. Yamvura moto yareshyaga iki? Yendaga guca mu gikuta. Ubwo se yajya kwimukubita akayiguhusha ni gute ugomba yahagurutse agarukana umujinya ngo nirimo irangira mu gatuza bagatisha papa noneho aye ndumiwe. Mwega impamvu atadashye ipantaro yishyuye umuruta biba bimusumba. Ejo bundi yaje papa yarataje none mbona ipantaro yacitse. None ubwo kwa kundi tumenyere kunatahana akantu k'agasheke n'akabiswi mbona urundi imbere ndavuga ati azanye igisheke. Ngenda mwirukanka ngiye kumukora uti papa nkoze numva ikivuna umva kigiye guhinda umuriro ubushyuhe bumwe bukaze. None ariko ugiye namenye tekinike ukuntu papa tugomba kumutwara. Tujya tumuzirikira mu nzu dufunge imfunguzo tuzitware. Iryo habara niriza rikomange abura uko ari yinjira sibyo? Noneho tuzajya tumana akadobo ko kunyaramo n'ubundi uravuna muheto yana ucisha mu idirisha. Ariko se reba kujya ku cyumba kiye karashaje kandi afite imvuna muheto iregarega ayikubise ku gihwata rwose. Cyakora reka nkubwire na mama yari yarumiwe wakoze wazagira kintu aricyo cyanishima. Ni nyine nureka tujya tubivuga dutya sibyo kandi tubivuge tubisubire urumva. Mama nta malaria yigeze arwara nta n'inzoka yigeze arwara sibyo? Habe n'inkorora. Nuko urumva uyu mupeta bivuze ukuri habe n'igicurane urumva. Noneho muri iyo minsi nkumva ikintu kirimo nkumva arimo aragonga cyane ngavuga ati buri rwasanga ni cya malaria kimufashe naho umukenya urumva habe n'igicurane yigeze arwara cyakoze urumva habe n'inyoni koko yajyaga no guhinga habe n'imbeba ngewe nagiye kumva numva mu bicuku bya nijoro numva umutima uransimbutse pe. Aravuga ati uko biri kose mama yandwara igiye kumuhitana kuko numvaga papa avuga ngo mama ubanza ufite amatwi abanguroye nk'ay'ipusi. Ubwo se reka banze nkubaze ubana na papa wawe na mama wawe mu nzu. Ukumva ibintu birahinze kandi ukaba uzi ko nta bandi bavandimwe mufite. Igihe ashobora kuba ari imodoka. Imodoka zica mu nzu, imodoka ica muri korodori igahinguka mu cyumba ibaho. Ko nta muhanda wa gari ya moshi twagiraga wacaga mu nzu byabaga ari ibiki. Habe n'ibyo bitewe n'umubyibuho wanjye no mu muryango ncamo nkumva ndimo ndawubyiga. Iyo modoka yacamo iciye he? Erega umenye ko wateye borone ejo bundi hashobora kuza uruganda. Reka ntabyo uruganda rwose. Umva ko ruzaza ko soko mbere yuko ruza. Ntabwo rwari rwakahagera rero. Izo ngizo aba ari purani. Noneho ku bantu babonye ngo umurambo wa mama njye nta nubwo nawubonyeho. Ngo yari yabyimbye. Ngo yabyimbye pe. Ese kuri muramu nyine ikiri gutuma mvuga ibyo ngibyo urumva nuko wenda ndi kuvuga bitewe n'uburyo njye ntabwo namubonyeho sibyo ariko ibihungu byananiye wabibonye ukuntu bimeze. Abahungu bawe bajya ngo baragutegeka ese ubura uravuga bose babiteranije navuze ngo ufite na mukuru gihora urafite gikuru ki kigira ibigambo cyo mbaze kiragutaha yari we mukuru babigorye bitabigena ujya wicara ukababwira babwira bagusimbukanye igikuru cyane kwikiwe itabi cyo ariko abo bana numva uzabashobora ndaje mbonane nabo ubwo se nyina hari we yaravugaga nyina avuga iki se ntabwo ibyo babinzanaho twaromeye rwose ntabwo ibyo babinzanaho tugenda ariko ndabonana nabyo ariko rero wintera agahinda man mbabare byihoreye. Ndumva bino biganiro byanyu nta n'ikintu bishingiye mureke tugiye gutarasa. Njye nk'ikintu cya nyuma nakubwiraga gusa nyine tujye tureba papa uri aha ngaha tumenye ko atakiri papa wa kera tumenye ko yahindutse ariko twagiye zongeye mu isabukuru tujye gutarasa muve muri ayo magambo tugende man. Umva njye ntabwo njyana namwe mwijyane. Ntabwo se uvuga ko nta gahinda ka papa wawe cyangwa nta ka mama wawe gatuma usaragurika gutya. Twigendere man. Njye ntabwo njyana namwe wawe. Sha bayi nyine reka twigendere. Aho ubonye uriya muhanya ngo tumubwire aze tugende akanga. Ubundi reka nkubwira asigaye yarigize ikirara rwose ntabwo tukimucisha mwinuza ijisho. Umucisha umunwa none mucisha mwizuru ariko nawe twese barambwiye ngo uri umukomediye ndabipima nanjye narumiwe koko ubonye buriya harya ngo uriya muravukana ngo turavukana rega ese ariwo nawe n'umukuru ninde mukuru ninde turavukana rwose ntabwo Yesu we koko muravukana turavukana ko bigutangaje Yesu we ibyo bintu ntabwo nabyemera ese ari nawe umukuru ninde sinibyo guserega dufite n'undi garafurere muri garafu dufite garafurere sibyo none se uriya ari weho nawe umukuru ninde hose ubu ubona afite ubwanwa ninde kiyane mwavukiye rimwe kigenda ahamanuka gusa ntizamanuka ngiye ngenda ahatambika nyine mbabibona se duturutse si ahamanuka hari ubwo hazamuka reka ngiye no gutwika ndatwika nkahita nambika ariko se tureka ibyo ngibyo sibyo ubundi wowe ko nari mbonye uturutse hariya uza ubundi ni njye wari uje kureba cyangwa wari uje kureba papa cyangwa ni garafurere wari uje kureba Enje kureba weho na mukuru wawe nanuze na mwese nako twese hamwe basi sara akantu hari amakuru waba udufitiye barabahambirwa njyewe njyane nabo bambuze kwinywera kano gafasha myumvire reka nze mbanze ngakozeho ubundi ibintu bibezwa aha mu kanya imvura irabiguye kandi ari nijoro nari namaze Kose se ubundi nta biciro ufite ngo twige PlayStation ko nanjye uyu munsi nakubiswe. Predication ni he? Hahandi tujya gukina game mama. Kuri PlayStation. Akosha nawe rwose uri umunyarwenya. Ubwo se basi uravuga nk'ibiceri reba nkenyeza narasa. Reba rwose ubwo ibiceri nabikura he? Abe n'igiceri kiri umunyarwose. Yesu we. Nanjye nuko. What? Twese tugende n'ubundi ndabona duhwanye kabisa. Dufashe n'ideni cyangwa tunikopeshe. Oya nta ribi rwose. Nanjye nuko. Yesu we.